Giheburayo cyitwa Bethesda. Cyariho abarwayi benshi barimo impumyi n'ibiyema n'abanyunyutse. Bari bategereje ko amazi yihindurwa. Kuko rimwe na rimwe marayika yamanukaga akajya muri icyo kidendezi agahinduriza amazi. Nuko umuntu wabanzaga kujyamo amazi yihindurije niwe wakiraga indwara ye iyo ari yo yose. Murongo wa gatanu, hariho umuntu wari ufite indwara ayimaranye imyaka 38. Yesu amubonye aryamye amenya yuko amaze igihe kirekire arwaye, aramubaza ati, mbese urashaka gukira? Umurwayi aramusubiza ati, Databuja, simfite umuntu unjugunya mu kidendezi iyo amazi yihindurije. Nkiza undinde intanga kumanukamo. Yesu aramubwira ati, byuka wikorere uburiri bwawe wigendere. Muri ako kanya uwo muntu arakira, yikorera uburiri bwe aragenda. Haleluya. Ku munsi w'isabato. Haleluya. Haleluya. Tuisono ndio anyutse iyo duheruka kwiga ndi imbere yacu. Haleluya. Amen. Amen. Aho bihuriye hari sano riri maho ngaho. Amen. Amen. Igikombe cyitwa ba. Ariko uyu munsi ingingo ni ko niko twigaho iravuga ati gukubitirwa mu nzira Yesu azanyura. Haleluya. Amen. Ingingo iravuga uyu munsi gukubitirwa mu nzira Yesu azanyura. Amen. Haleluya. Amen. Kuse niyo nakica yase na abasho kwisobanuye. Gukubitirwa mu nzira Yesu azagira. Azanyura. Amen. Amen. Imyaka 38 yari myinshi cyane. Ariko najya ngo buri muntu wese yigerere abivuga uko abyumva. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Tujye buri munsi bajya batwigisha ati tuboneke imbere y'Imana, ducunguze imbere y'Imana, dutirizaho by'Imana. Ariko ukuri bubikurushe, niba uri ubushimu ushime. Amen. Niba uri ubuce bugufi imbere y'Imana, uce bugufi imbere y'Imana. Amen. Haleluya. Ukuri bwumva ijambo rikugeze ku mutima, uri uca bugufi, uri ubushima Imana, uri ubugira bya bindi byose byo mu mutima abari byo ukora. Ariko gukubitirwa mu nzira Yesu azagira. Azayinyuramo. Amen. Amen. Uriya mudamu ntabwo byari byoroshye ibyo. 38. Amen. Amen. Yari ahari ariko ntabwo ari uko byari bivuze ko atara abandi batazaga abandi barwaye. Arangije umwaka wa mbere uca wa kabiri wa kangahe wa kangahe. Ariko abantu bose bajyaga kuri icyo kidendezi. Amazi yayihindurizaga bajyamo bagacye. Ariko we yarangiza agasiga. Haleluya. Amen. We yarangiza agasiga akibaza ati semana none bimeze gute? Ariko umunsi umwe Yesu arangiza agira gute? Haleluya. Haleluya. Arangiza arangiza aramubona. Aramubwira ati we ngo haguruka. Haguruka, haguruka, haguruka. Amen. Amen. Benshi twajyaga ariko arangije arahanyu ariko yakubwiye ngo nzira izagira Yesu azanyura. Amen. Yakubitirwaga mu nzira Yesu azanyura. Umwaka wa mbere uratoboka bigera ku mwaka wa 20 bigera ku mwaka wa 37 uwajyaga ahagera wese yahita agaki. Haleluya. Ariko ari abantu tumeze nk'umugore. Amen. Amen. Duhora tubwirwa ngo duce bugufi imbere y'Imana twubahe Imana. Nyamara ibyo dukora Satani akaza akagira ngo akanatwibagiza we. Atari uko twabura imbaraga, atari uko twabura umwanya wo guca bugufi ariko urimo gukubitirwa mu nzira Yesu azanyura. Urimo gukubitirwa mu nzira Yesu azanyuramo n'ubwo ujya gukizwa. Amen.
Hallelujah. Bahora bavuga ngo cha bugufi imbere y'Imana ugakwitirwa mu nzira Yesu azanyura mu imbaraga z'ibyo ukabura n'ubujyo nyamara ubujyo burahari undaraza kibira muri ayo mazi rimwe gusa agahita iki ariko ibyo nakubwira ati Yesu hari igihe azabigeramo Hallelujah. Mwaka wa 37 Yesu atari yahagera ariko 38 Hallelujah, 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 Hallelujah. Uwe mashine, uwe kimbere y'Imana, uwe kimbere y'Imana. Sawa, sawa. Hallelujah. Mashine y'Imana yishimye. Hallelujah. Amen. Nusipate igihe cyo gusenga gifasi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Niga mu wa gatandatu ngabo twiganye bageze muri kaminuza barashoje. Nyamara igihe natangiriye ariko 38 ariko urimo kubabarira mu nzira yose azagira gute ukuri bubyumve ubaboneka imbere y'Imana ibyo birakureba iri jambo rarihawe amen Hallelujah. Amen bagatanga kwizi uyu munsi atari ukutaraye wize ariko bikanga ariko ni mu nzira yose azagira gute Urakubitirwa mu nzira Yesu azagira gute Hallelujah Hallelujah Turi kumwe Urakubitirwa mu nzira Yesu azagira gute Azagira Nawe byanze kubaha Imana nk'uko bikwiriye Urimo gukubitirwa mu nzira Yesu azagira gute Azagira kandi barazaga bagake bakajya kwa muganga bagake bakabura n'imiti misimu ariko we akababazwa n'uko iyo ndwara y'imana iyo munsi ariko igihe kirajya Yesu agira gute arahigerera Hallelujah arahajya yigerera Hallelujah utarukishijwe akamwenda uwari warasubijwe inyuma n'amasezerano akabye Amen yarangiza yamara kuhagera n'uwacuruza n'uwacuruzaga agahumba akumva kubera ko 38 yahagera igikombe kitwa baka hari benshi twakizeho pe ariko amwe ntabwo bari bahari ariko najya mubabwira ati Hallelujah igikombe kitwa baka ntabwo biba byoroshye umuntu kirimo wese Hallelujah. Amen. Umuntu kirimo wese yigenda. Umuntu kirimo wese ararwana. Ubwayo ukamuti kubera cyagiko. Ariko iyo hari uhageze. Iyo Yesu yahageze. Iyo ngiwe na. Amen. Hallelujah. Amen. Nigira muri cyagiko. Nasenga nuje kandi bamenya mu mitima. Cyagikombe kigera gute. Cyashwanyaguye. Amen. Hallelujah. Ariko no gukubitirwa mu nzira Yesu azanye. Azanyura ihanga. 38 yawe hari bizaje. Utazavuga ati ndashaka kumera nka kana. Uracyari muri 38 yawe nagira. Babona buri munsi mwese. Ariko komera. Hari igihe uzakizwa. Hari igihe uzagera biriya wifuza. Ariko bikeneye kwagitwaye. Ariko nubwo urimo gukubitwa nubwo urimo gukora bikanga ukabona se ariko hari ubwo 38 yawe yagera kuri siporo mukayiho kubera ko ukuntu wakurikirwaga kuri ya nzira Yesu araje akahagera Hallelujah.